Hello, muraho neza, murakaza neza kuri chaîne yacu. So uyu munsi rero hari abantu bifuje yuko nababwira amavuta atarimo hydroquinone. Bari bamaze iminsi banyishyuza ati: "Hope, kuki uduhereza amavuta cyangwa se utwereka amavuta arimo hydroquinone?" So hari abantu bakunda amavuta arimo hydroquinone, hari n'abadakunda amavuta atarimo hydroquinone, ariyo ari naturelle, ashobora kugukesha ariko nta hydroquinone zirimo. So rero amavuta uyu munsi nayazanye cyangwa se ndahari, nje kuyakwereka. Wowe wayanyishyuzaga, don't worry, ngiye kuyakwereka. Ni amavuta bita vitamine C, ariko ari mu bwoko bwa fumaric acids cyangwa se mu bwoko bwa turmeric. Ku bantu bazi turmeric, amavuta ya turmeric nagiye mbereka, dore ngaya. Ni set yose iri gushaka kugira ngo nze kubereka, ariko reka nze kugira ngo binyorohere, ndakwereka akantu ku kandi, nkwereka uko ushaka kugura set yose wambwira, nta kibazo. So iyi ni lotion cyangwa se ni, I mean, ni crème yayo. Narega n'amavuta ari naturelle aba afite amacrème, ntabwo ari ukuvuga ngo ni amavuta atukuza ngo aba afite amacrème, no. Rero iyi ni crème, ntabwo nabashije kuba nabona lotion, nzayibereka cyangwa se mbe nayikwereka ku mashusho biba bikunda ugiye kugura full set yose, ariko ibiri available aka kanya ni iyi ngiyi crème. So ni nziza cyane. Hakabaho n'iyi glycerine yayo. Iyi glycerine ni nziza cyane, wayikoresha mu mavuta agiye atandukanye waba urimo urakoresha. Ni glycerine iri naturelle, uri kuyibona aha. Hakabaho n'aga face cream. Iyi kaba kari mu kabogisi mo imbere, ntabwo mbashije kuba nagapfundura kugira ngo ntabwo ngiye kuyisiga kuba nayipfundura none wagapfundura ari wowe ugiye kuyisiga, sorry. Ariko aka ga face cream ko mu maso katuma uruhu rwawe ruri gusa neza mu gihe uri kuyakoresha, akazana ubwiza bw'uruhu kandi n'amavuta nyine ubwayo nayo akigaragaza mu gihe urimo urayakoresha. So rero mu gihe uyikoresha ntukibagirwe iyi face cream yayo, ku bantu bari naturelle, abashaka ibintu biri naturelle. So dore n'iyi ni isabune yayo, isabune iyo wakoga mu maso mu gihe ubyutse mu gitondo, ukaba ariyo wakoresha ukoga mu maso, cyangwa se ushobora kuba udakoresha aya mavuta ariko n'iyi sabune ni nziza cyane, ukaba wayikoresha. Hari abantu mujya mumbaza amasabune wakoresha, ariko kanze yo ndabona kuyikuramo byoroshye. Ni isabune nini cyane, ubona ko ari isabune nini cyane wayikoresha. Nayo iri ingenzi. Abantu mukunze kumbaza amasabune mwakoresha, n'iyi ngiyi wayikoresha kugira ngo uruhu rwawe rukomeze kuba rwiza cyane, kabone n'iyo waba udarikoresha aya mavuta. So hakabaho na serum. Ushobora kwibaza ati: "Se ko ushobora kuba ufite izindi serum z'andi mavuta?" Ushobora kuba ufite izindi serum z'andi mavuta, ariko it's okay, wayihorera kuyigura mu gihe ufite izindi serum. Ariko mu gihe nta zindi serum ufite, ni iyi serum wayigurana n'aya mavuta, cyangwa se ukaba utisiga aya mavuta ariko ukeneye serum yayo, kuko iyi serum ni nziza ku bantu bafite uruhu ruri naturelle, badashaka kuba inzobe. Ni nziza cyane, wayikoresha ukagira uruhu rumeze neza cyane. So shower gel, ushobora kwihitiramo isabune nziza wajya ujya koga, ujya gutakinga shower cyangwa se koga umubiri wose. Iyi shower gel ni nziza. Ushobora kuba utisiga aya mavuta, ntabwo bigombera kuba wisiga aya mavuta, my friend, sibyo? Mujye munyumva neza. Ushobora kuba wayihitamo ukajya uyoga umubiri wose, waba wisiga aya mavuta cyangwa se wisiga n'ayandi. Iyi shower gel ni nziza cyane ku mubiri neza, ukagira uruhu rumeze neza cyane. So rero ndumva umuntu wari ushaka amavuta ari naturelle nyakweretse, nta handi wayagurira, waza kuri channel yanjye ukayasangaho. Ukeneye ayo mavuta cyangwa se ukeneye kuba wajya kuyashakira mu rindi shop, si bivuze yuko. Ari njyewe wenda wayaguhereza gusa, biterwa n'aho uherereye. Abantu muri mu nce zigiye zitandukanye duherereyeho, ushobora kuba wajya kuyashaka, ugashaka amavuta yatuma uruhu rwawe rugumana color yawe ufite, ariko ushaka ko iyo color icya. Ushobora kuba ufite color runaka, ariko ushaka yuko icya nta bintu by'ibibazo birimo. So rero amavuta ya naturel wayakoresha, ntabwo ari ay'abana, ni ay'abantu bakuru yaba bari mu gihe cyo kwisiga amavuta y'amazi, ntabwo ari abana batoya. So rero na ushaka andi mavuta ari naturel wambwira, nayo nayakwereka, nta kibazo. Si ukuvuga yuko nerekana iri arimo hydroquinone gusa, oya, ni amavuta menshi nagiye mbereka agiye atandukanye, murayazi, y'ama naturel n'arimo ama hydroquinone, ngenda nyerekana byose. So rero bitewe n'amahitamo yawe, ariko uyu munsi narindi ku bantu bashaka amavuta ari naturel nta hydroquinone arimo. So rero wayakoresha, ni meza cyane, ni meza cyane. So rero nakomeza kubabwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane cyane, ni ku mutima ya. Ciao ciao.